Hamujambo, hatujambo. Umeze mute, tumeze neza. Aha samuti umunsi rero, ndagira ngo mbamare amatsiko mwese, buri wese ari kwibaza, tugiye kwiga kuki ku isomo ry'umunsi twiyegeye. Aha, rero tuzatinze ndagira ngo tuze turebe isomo ryacu ry'umunsi, somo la kwanza, isomo rya mbere ryacu ry'umunsi, ritangwa se isomo ribanza cyangwa isomo rya mbere tugiye kwiga icyo twita nafsi. Tushobora kuba nafsi ari ubwa mbere byumvise cyangwa usanzwe ubyumva, ariko nafsi bivuga ngenga, njyewe, wowe, twebwe, wowe n'abandi abakoze ibikorwa. Nafsi muri make ni ijambo rigaragaza uwakoze igikorwa cyangwa se uwakorewe igikorwa. Ni neno linaloonyesha mutenda au mutendwa. Muri make kuna nafsi tatu za umoja na wingi, hari ngenga eshatu z'ubumwe ndetse n'ubwinshi. Ubumwe, umoja, wingi bivuze ubwinshi. Izo nafsi rero twagerageje kuzishyira mu giswahili ndetse no mu kinyarwanda kugira ngo ubashe kugufasha neza kumva neza igiswahili kandi mu gihe gito. Wowe kora subscribe, share, comment ibindi uzajya ugenda ubona mu biganiro byacu. Kiswahili umoja cyangwa se ubumwe, mimi ni, mimi nafanya hivi, bivuze nje na kolegi, wewe unafanya hivi, wewe u urakora, yeye anafanya vitu, yeye a we arakora, sisi tu, sisi tunafanya, wowe twebwe turakora, sisi ni twebwe, nyinyi mu, nyinyi munafundisha, mwe wigisha, wawo bivuze bo badahari ko benshi, wawo wanafundisha, bo barigisha. Kwa hivyo nawashukuru sana, ndawashimira cyane kwa kutega sikio, masikio yenu katika somo letu la leo, kutega katika somo ry'uyu munsi. Ubutaha tuziga tureba noneho ni gute izi nafsi zikoreshwa mu bintu bitandukanye. Ushaka kuba mu gihe cyashize, ushaka kuba mu gihe turimo, ushaka kuba mu gihe kizaza cyangwa igihe cyarangiye kare, ibyo byose tuzabigeza mu masomo ataha. Murakoze cyane rero, mukomeze mukore subscribe, share, comment n'ibindi kugira ngo mubashe kubona amasomo yacu ya buri munsi. Murakoze cyane, mugire ibihe.